araza agakwamira Kigali abari afite inshuti zi Kigali za bakobwa bakorana kazi ese yo kubwira wenda akakora kazi umva akakora kae kazi yewe akazi bazi ko ikorera akazi ko superstar akazi ku superstar ah ndiyo ndabizi nakazi akora ndabyumva bakunda kubimbwira kandi ngunda no kubimbwira nyine we yabantu bakubwira bakubwira ngo iki hano kugasema ndiye bambwira ngo akora akazi ka porno ngo kena porno kandi nkabyibonera niko byibonera ugoze ujye ubasha kugira umutima nawe wo kujya kureba video ya Isimbi muri famiye bashobora kuba bameze nk'abamuhaye akato akato bamurinda n'abana bo muri famiye bakavuga ati Isimbi ntabwo yemerewe kuba yaza afata abana cyangwa se abasange muri famiye ahantu bari ahubwo niba ashaka kubavugisha cyangwa kubafasha ajye yohereza amafaranga ariko ntibabonane si uko bimeze ngenda ngerageza Isimbi akagenda acanga mukanya akavuga papa na mama barapfuye akagenda mu imana ndavuga imana neza ariko gihe n'ubundi bwa mbere mubona numvaga avuga ko n'ubundi nta babyeyi yagira iyo sisteme yarayikoraga bageza aho tumutwara n'indera tureba tutatuzi ko ashobora kuba nuko musengera wagenda akamusengera turabaye mwana akagenda canga canga akagenda mu bipango bakaza bagaduhamagara ngo abayobozi bakaba noze ku buryo wenda mwajyaga mumufata mukajya mukamujyana mu byumba by'amasengesho kugira ngo ni umudayimoni wamuteye twari bazi ko ni ibintu by'amadayimoni reba umuntu twageze aho tumutwara indere mushiki wanjye umuntu yazanaga abagabo none se ko umurongo atigeze umwana ari si afite 10 ans yiga kimbazi yigaga kubera bavukiye muri Kana akazana abagabo mu rugo akazana akavuga ngo barigana sinzi umuntu yandabuye umunsi umwe basanga bari kumwe biyambuye n'imyenda garso afite single bakubita surprise single urazi ikintu yankoreye ninji yaransinze nkubita akabuno hasi ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasco Media TV hino muhungu w'abanyarwanda Jesse kizo bampanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazingira ngo murabibona ko ndi kumwe n'umugabo ahangaha iruhande rwanje abantu benshi cyane wenda ntago bari bamuzi naye nari mudatambuka hano bita Rwamagana barambwira bati uyu musaza tuyi inaha tugiye gutangira yivuga amazina ye uko ari abiri ndetse nanjye naza gukomeza ngenda baganiriza ibintu byinshi cyane ndetse nawe turaza kuganira ibintu byinshi cyane komera cyane muze na fresh sana eh asante sana amazina na yahe amazina yanjye kawaida ni twa Mirimo Paul yes abantu wenda babona uyu musaza Mirimo Paul niwe papa wa Isimbi Noeline abantu benshi cyane ngira ngo muramuzi n'utaramumenya kere kutaravuka so impamvu rero namusuye ni ukugira ngo tuganire ku mukobwa w'umustari twese tuzi Isimbi Noeline mze none se ndagira ngo wende tuganirize ni wowe koko papa wa Isimbi Noeline nk'uko bivugwa kabisa Noeline ni umwana wanjye yitwa Honorine Noeline twamwitaga ni yari Mirimo Simbi arahindura wenyine arahindura kawaida yari Mirimo Simbi arahindura amaze guhindura izina rye rifata kwa kundi yari hinduye ariko rirafata bamwita Honorine ariko si Honorine bamwita Mirimo Simbi akomoka hehe havuka bigogwe mu bigogwe gisenyi gisenyi eh abarwa bigogwe abari ko gisenyi kabigogwe niho hantu twabaga niho wana mubyariye kumubyara namubyariye yo batuzana ino batayo yacu bagendaga baturangije intambara ya Kongo batayo yacu ya muzee turangije intambara ya Kongo muzee yatanze uburenganzira dushaki ubwo hari mu 1995 yari 1996 ubushye 1996 Isimbi akaba yaravutse ryari Isimbi urebye yavutse kubera afite 20 ubu afite 21 afite 21 mukuru we afite 20 ufite 21 yaba yaravutse muri 2000 na kangahe
aramissinga basanga afite 18 aramissinga niyo yacyadumuka kuza kunsura kumva icyo gihe araza gakwamira Kigali afite inshuti z'i Kigali za bakobwa bakorana akazi ese yakubwira wenda ko akora akazi wumva ko akora kae kazi yewe akazi bazi ko ikorera akazi ko superstar akazi ku superstar ah ndiyo ndabizi nakazi akora ndabyumva bakunda kubimbwira kandi ngunda no kubimbwira nyine wewe yabantu bakubwira bakubwira ngo iki hano kugasema ngiye bambwira ngo akora akazi ka porno ngo kena porno kandi nkabyibonera ariko byibonera ndabyibonera ubwo uzu ubasha kugira umutima nawe kujya kureba video ya Isimbi yewe umwanya musaza we ni wowe ariko yewe wewe ntago wayireba ariko umusaza warayireba umusaza we arabikurikirana none se wenda kuri wowe ubyakira gute yewe wera mbere Simbi Simbi ebana twapimye no kubana no kubana ngenda muhanura kubera mama wabo yarabataye yavugaga ngo ngurishe inzu yabo cyangwa ubuzima bwe no buramunanira agenda byanga maze kubyanga nyina ayisubirira igisenyi ngiye ngumara n'abana abana kintu nakoze kubera nari mu kazi abana nashye mbatwara kwa mama kubera mama yabanaga n'umukozi kubera mu rugo ni kivugizi basi ndabatwara Kigali ya Kigali niyo mu rugo basi mbatwaye Simbi musaza wakaje ndakurikira amashuri Simbi we akajijisha ko agiye ku ishuri mu kanya akaza saa sita mama bakamuhamagaza bakamuhamagaza kwishura uvuga ko Simbi ngenda ngerageza Simbi akagenda canga mu kanya akavuga papa na mama barapfuye akagenda mu imana ndavuga imana neza ariko gihe n'ubundi bwa mbere mubona numvaga avuga ko n'ubundi nta babyeyi yagira iyo sisteme yarayikoraga ariko ababyeyi bari duhari kandi Simbi nta kintu kubera mu rugo barabakiri nta kintu yaboraga musaza we akurikiza ariko Simbi we yagenda agashaga mu kanya akagenda mu bipango akagenda abesha ni ukuvuga ngo twageze aho tumutwara n'indera tureba tuzi ko ashobora kubana uko umusengera wagenda akamusengera mwana akagenda acanga akagenda mu bipango bakaza bagaduhamagara abayobozi noze ku buryo wenda mwajyaga mumufata mukajya mukamujyana mu byumba by'amasengesho kugira ngo ni umudayimoni wamuteye twari bazi ko ni ibintu by'amadayimoni reba umuntu twageze aho tumutwara indera mushiki wanjye mukuru twamutwaye indera turebe ko ashobora kuba afite akantu ako kanya baravuga wenyine aravuga akunda no kubyivugira ngo twamutwaye indera kandi yari muzima tugira aho tubona none se ubu ngubu wowe iyo ubibona ukabona wenda nk'izo videwo ze ukabona ayo mafoto ye yambaye ubusa bakanakubwira ko akina pornography kuri wowe ubona yaraje gukira se ubwo burwayi mwagiye kumuvuza indera cyangwa byarakomeje Simbi urebye na mbere hose twavuga ngo aragwaye ariko Simbi yari muzima ijana ku ijana ni ibintu gusa we yashakaga yisanzure ntiyashakaga ngo umufatirane agume mu gipango areke gusohoka we yashakaga freedom noze muri famiye nta muntu yaba yarakurikije se wenda nawe wowe warakoze nk'ibyo ngibyo cyangwa se wenda niwuzanye uwo muco muri famiye niwe yawuzanye muri famiye afite batoya be niwe yawuzanye ariko urebye no kwiga yigaga mu urebye se uriya bwenge bwe niyo wicaye yarabuvukanye niyo wicaye mu bandi bagabo
wenda bakakubaza tu mukobwa wawe twamubonye gutya na gutya nawe wumva ugize fieri ryo kuba umukobwa wawe ari umwe mu birangirire bikina porno cyangwa wenda yewe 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 bine kimwaro ndio gukora iriya biriya bintu yewe sinabishakaga sinabishakaga yari kugenda akora ibindi nka kwa kundi yagiye muri Miss Rwanda basanga afite 18 ans ibyo nibyo nari kwishimira ubu ngera bakunda no kubinyurira ngo mukobwa wawe akira ngera nk'icyo kigira ngavuga pfu nakibazo kihari ariko numvise kimwaro cyaraje nari ariko nasanze hano unameze neza ashobora kwa gukubita amafaranga ahagije ndakubwiye umuntu afasha nyine akafasha kandi nambara umeze neza yewe yendi aranja kuberage muraje ariko isimbi ntago mujya muvugana cyane abantu ni rimwe na rimwe kandi naba abantu akomenti ze ubona uwaravuga ngo papa ngo ni ibintu byinshi n'ubushize none se noneho hano kuri Kasuku Media TV ikiganiro ndabizi azakireba sibyo ndagira ngo nkawe papa we noneho ugira ibintu mwisabira urikumva abigukorere urikumva nk'umuntu wagafashe usigaye ufite amafaranga ikirangirire muri pornography urikumva abigufashemo noneho nawe ujye uvuga uti nabyaye umukobwa nubwo wenda abantu bavuga ko umwuga akora n'ibiki byose ariko nibura wenda ajye aramfashe ndagira ngo wenda ubimusabira kumfasha singushuka nyine gira umusabe noneho hano yewe kabisa unamureba ariko muri kamera mukobwa wanjye simbi ikintu nshaka kabisa uzankorere unyubakire inzu kubera inzu yanjye niyubatse neza ibuze ibintu byinshi kandi nawe urabizi ubinkorere kabisa umukobwa wanjye nzishima cyane kabisa zishima kabisa nibyo je ngusabye ndumva ubu utanamwaka n'ibintu byinshi arabandi bantu baba bakira inzu akangura ibintu byose nibyo byonyine musabye simbi wanjye kandi mwifuriza bwa nyuma nanyuma uruka kuvugana nawe ryari ubushize yaradumutse babo twaravuganye urebye nageze nka mu telefone akangana urebye chance ne yagenda akambwira amakuru ye ngiye nka mu telefone akanga gufata telefone ese ngubu ngubu wenda iyo bamukweretse kuri ifoto ye n'ukuntu wowe umuheruka kera ubona atarahindutse cyane ntabwo uhinduka yarahindutse nkunda kumubona ngiye nkunda kumubona yarahindutse ariko akenshi se iyo kintu ugiye mwifuriza kwiberaho neza akenshi se ko wenda ikindi amafoto ashatse kumfasha ariko afasha nyina agafasha n'abatoya be abatoya be arabafasha ariko njyewe nta kintu mfasha akenshi se ko amafoto ye amenshi nyine tubona twebwe abatambaye nawe iyo foto urayihanganira nka papa we nawe ukayireba nk'uko twese tuzireba cyangwa hari ubundi buryo wuyirebamo njyewe se nkunda no kubireba nta mwanya mba mfite yo kubireba ndiyo bamwe barabimbwira ariko sinjya kunda kubireba rukuru baba bashaka kubinyereka nkabikwepira nende umuntu muze sinzi umuntu wo kureba biriya bintu umwana wanjye akora ni iki se wenda wabwira urubyiruko rutekereza ko biriya bintu ari bwo buryo bwiza bwo ko umuntu yabona amafaranga cyangwa se uburyo bwo gukira mu buryo bwihuse ni iyihe nama wagira urubyiruko ndetse ukanayigira n'umukobwa wawe ku buryo aho yaba yicaye hose yavuga ati nubwo wenda papa yambuze kuri telefone ariko kuri kamera yangira inama yewe abandi nifuriza kubaho neza ni kawaida mimi Kiswahili mimi naongea hata Kinyarwanda unaona Kinyarwanda kinanishindaga sana nikiongea na Kiswahili kuna shida hakuna shida wewe ongea tu sasa mimi mtoto wangu mimi nampenda sana mtoto wangu venye alifanya mimi nilikuwa nataka aendelee na Miss Rwanda we Miss Rwanda tena angekuwa na Miss Rwanda aje vile venye alienda anafanya ni vitu venye vyake tu na grupu yake ienda inamtia hivyo vitu inamdanganya akavifuatilia lakini wengine iko na wadogo zake kama wanamwita Chance wanamwita Vanessa unaona
wenyewe bana ah warashina wa, wanasema shangaza anasema ngo pako sana anawaitishaga arukuru abahamagaza urumvise bakaza kumusura shangazi akababuze ngo simbi aragenda bigishe simbi umunsi umwe yararakaye aravuga rero no kuvuga ngo abo bana shangazi wabo niho batuye kwa shangazi wabo ah yabaga kwa shangazi babaga kwa shangazi mama yarapfuye icyo gipago tukishira mu shangazi shangazi niyo abana gara iyo bagiye kujyayo rero shangazi atavuga ati isimbi ntaza kandagire hano ngo napime no kubamaga kora simbi yarabamaga saga shangazi akababuze kugira ngo atabanduse ngo nabigishe simbi rero amaze kukumva ibyo bintu shangazi avuga ako kajya abavanayo aravuga rero muve kwa shangazi jewe nzabipevera shangazi ambuza batoya baje kubamagaza muze musure gute nanu niyumvikana na shangazi ubu se batuye hehe ubu chance na Vanessa chance na Vanessa biga kwamagana biga kwamagana ubu secondaire cyangwa primaire bari bari mu ma secondaire secondaire so banyarwanda banyarwanda kazi abari mu radukurikirana cyane ngira ngo murabyumva muze Paul aravuze ati umuntu bita isimbi muri familia arashobora kuba bameze nk'abamuhaya kato kato bamurinda n'abana bo muri familia bakavuga ati isimbi ntago yemerewe kuba yaza afata abana cyangwa azabasange muri familia ahantu bari ahubwo niba ashaka kubavugisha cyangwa kubafasha ajye yohereza amafaranga ariko ntibabonane si uko bimeze niko bimeze ariko simbi yageze aho aravuga rekabazi arabazana abazani wa murugo yarabazanye yatangwe kubazana banje mu rugo agukanya bagiye ku ishuri yakiba ubu niwe ubafasha ewe niwe abakoreye gahunda no kuvuga ibyo akora byose ariko yibuka famiye eh famiye abatoya arabibu ariko wowe yagutera yereka da keretse umusum ngwaye narembi ye rero ikintu gihazirira ye nta kintu ngwaza ye kandi ye ngakuriza kuvuga cyane akuna yewe ngo naramukubitaga naramukubitaga kubera agende ku murongo yari umwana asa yari ukuntu yazanaga abagabo none se ku murongo atige umwana ari si afite 10 ans yiga kimbazi yigaga kubera bavukiye muri ikana akazana abagabo mu rugo akazana akavuga ngo barigana sinzi umuntu yandabuye umunsi umwe basanga bari kumwe biyambuye n'imyenda garso afite single bakubita siprise singe urazi ikintu yankoreye ninji yaransinze nkubita akabuno hasi nkubize akabuno hasi banza umbwire nararaka isimbi afite imyaka 10 yaragusunitse kubita kabuno nashoze gufata kwaza niyo myenda n'izo nkweto zo muhungu aransunika amukavaringa nkubita akabuno hasi mvutse sinzi ngo namutoneye umutwe araboroga abayobozi bavuze ibyumweru bibiri kubera ko wakubise umwana yewe kubera nakubise umwana ntibyemewe wafashe arimo arasambana ariko ntibabyemeraga bavuga desemeni barandika ariko desemeni umwe bavuze none se ko abanyarwanda bavuze ko ngo hari igihe kigeraho ngaho ngo umuntu agakuragaho ukunnyo ubu wowe ubona atarakuyagaho ukunnyo njye naramwanuraga ndavuga ushatse gukora diru zikora kenshi nta muntu akora diru mu rugo nibyo bibaho njya mu isambu hirya yo genda kure mugende n'uwo muhungu mugende pembeni ariko mu rugo ni mu rugo icyo gihe twarabanaga twarabanaga yiga iki ese buriya yaba yagarukiye mu wa kangahe urebye yagarukiye muri quatrième primaire secondaire ariko numva uvuga icyongereza cyiza très intelligent urebye simbi abana ubu yari kuba turebe gusa ibyabindi by'ubusharutsi buriya se abantu wenda bari basanzwe bamusengera bakanakubwira ko bamusengeye agomba guhita akira nyine akava muri ya ngeso yo gukina porno bo kuri ubu ngubu babivugaho iki bageze aho baramusenge bagiraho babona reka da babona umuzima vida atari uwino n'abantu bamusezeraga yabonaga bamubwira utuntu two gushaka kumusubiza inyuma mbese ubu ngubu asigaye atuye hehe
Ubu je bambwiye aba Indonesia. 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 Muri Asia. Muri Asia. Akunda muri Asia. Mu ibintu by'Iburayi, Burayi yarahanze. Muri ibigo by'Abarabu arabikunda cyane. Wose ni yawe yaragukurikije nawe ndukaba warakundaga gahunda ya pare kwa ndani kwa chini. Yohane ndumva rero ngusuye turaganiriye byinshi. Ni na fry sana. Asante sana. Yani Toma alikuwa kunionyesha. Mimi nasema mzee wakasi atakuja siku gani? Si njoo nilifika sasa. Ni na fry sana. Matupatika kitu hapa sasa. Niko free. Mimi nakufanya free. Abadukurikije kuri Kasoko Media TV tujye kuganira mu bwirinyo n'umusaza mukore subscribe cyangwa mururere.